Nyine nabanje kugera muri uyu mujyi, urabizi nyine abasani turabanza tugakubitwa. Ndabanza nkajya ncurangira abantu, bampa 100, bampa 500, bampa n'igiporezo. Ibiryo rwose nabicurangiye. Narabicurangiye rwose, ntabwo nabyibagirwa. Apotre Mutabazi. Apotre Mutabazi aravuga ati: "Watanga wize rwose ukuntu uririmba, ntabwo watahana icyaka." Apotre Mutabazi, Apotre Mutabazi. Oya, reka nizere ko gahunda zimeze fresh, nizere kuri amahoro, nta kibazo na kimwe gihari. Natwe ni uku nguko, nta ribi, biracamo, turakomeye, turashima Imana. Papa wanjye, bimeze biteze? Bimeze neza, fresh. Nta ribi? Nta ribi rwose. Wambaye umupira uhindura igeze. Umupira se? Ko mbona ahari kujya imbere bashyize inyuma. Nyine kano ni agashya, kari nk'umusitari. Umusitari uhinduriza imyenda babuze. Ubundi iyo ushaka kugira ngo kompite abantu, ubereka udushya twinshi. Kugira ngo bakopete. Amazina, imyambarire, umucongo, jewe. Bakopete ushatse kuvuga? Nyine kugira ngo bagukunde cyane, bakuboneho udushya, noneho bagukurikirane birenze. Icyo bita kubakompeta. Yes. Competition. Ugiye gukompeta n'abagukurikira? Abankurikira se? Oya, nyine muri ya nkompeta abandi baza ari benshi. Yes, baza ari benshi. Okay, reka mbanze menye kino gikoresho ufite cyane. Uyu nguyu bawita umuduri. Banyarwanda, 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 Banyarwandakazi, Big Town ni nziza cyane, Big Town turayikunda. Njyewe nigeze kwigerera kuri Big Town, imvune Big Town ihura nazo, imvune kameramani ahura nazo, njyewe mba nabibonye nk'umuhanzi. Big Town ntimugahweme kuyikorekerana. Wow! Imvune kameramani abura nazo se ni nk'izihe? Njyewe ubundi natekereza Big Town ukuntu ibigenza, mbona iravunika cyane. Iravunika cyane. Wowe ukurikirana Big Town, subscribe, like, comment, maze ubundi noneho mubateze imbere neza cyane. Kabisa. Kuko njyewe ahubwo ngiye kuyikunda birenze, ngiye gukuba amajana nzamuke. Uravuga uti ngiye kuri Big Town rero, ubanza kunyura muri saro ukubita agacongo. Umucongo rwose, so ntabwo ubibona koko. Ubwo ngubwo ibyo bintu ibikiri yaho. Iyi ngiyi Tangawize Official, nta kiruta Imana Paul. Mbese Tangawizi na nta Imana Paul bihuza ute? Tangawize Official ni amazina yanjye y'ubuhanzi. Ku ma social media yanjye yose ni hariho. Nta kiruta Imana Paul ni amazina y'ababyeyi banyise. Tangawizi ryaje rite rero? Tangawizi ukuntu ryaje, nagiye muri studio, ndagenda ngera muri studio bwa mbere, bati: "None se iyo umuhanzi akoze indirimbo ashaka izina ry'ubusitari?" Ry'ubusitari se gute? Njyewe nitwa nta kiruta Imana Paul. Ati: "Reka, reka, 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 shaka akazina kazakompita abantu bakagukunda cyane." Ndavuga ati: "Noneho nta rindi nashaka, kuko njye nkunda gutanga ubumenyi." Tangawize Official, yes. Tangawizi bivuze gutanga ubumenyi se? Tanga uwize, tanga ubumenyi wize. Official byo bikavuga? Official nyine utanga ubumenyi bwiza kandi bugirira umuntu akamaro. Official no ukugira umuntu akamaro. Official nyine nawe urabizi, official ni ikintu cyiza cyane. Ubwo nyine ni ubumenyi bwiza bugira umuntu akamaro, yes. Ratwika. Njyewe si njyewe, baranzi rwose, baranzi mw'uyu mujyi we, ariko nshimira Big Town do ku mutima. Ujya muri studio ugiye kuririmba ako karirimbo katumye witwa Tangawizi, waririmbye akahe? Reka tubanze tukumve Ko hano. naririmbye. Ngo nzakujyane Kigali, ngo bamena amafaranga, nkugurire telefone uhamagare Muhanga. Nyiramariza mukobwa nkunda, bayayure nzakwereka Convention Center, bayayure nkwereka na Marriott, bayayure nkutembereze no kwa Makuza, bayayure ariko uzambabare ntuziyahure. Tangawize wa. Mbese baya Bayayure. Bayayure, ubwo ntibishatse kuvuga? Nyine bayayure bakompete, bajya bahora bagutekereza. Yes, nk'ubu Big Town hano mu Rwanda nta muntu utayikurikirana, ni ukuri. Ewe we, nta muntu utayikurikirana Big Town. Kubayayura ni ukubakompeta? Yes, kubakompeta ku nyine. Kubakompeta, ijambo ryabo mu Kinyarwanda ni ukubayayura. Ni ukubayayura. Kompeta bayayure. Ariko nawe nabenshi noneho nguyu ni igitangaza. Bose barabizi rega. Utangiye kuririmba ryari, Itangawe? Njyewe se natangiye kuririmba ubundi 2018, nibwo ninjiye muri industry y'umuziki, ariko indirimbo yanjye yasohotse 2020. Utinze kujya hanze se, waratangiye kera, byagenze bite? Nyine nabanje kugera muri uyu mujyi, urabizi nyine abasani turabanza tugakubitwa. Ndabanza nkajya ncurangira abantu, bampa 100, bampa 500, bampa n'igiporezo, nta kibazo nyine. Wigeze no gucurangira ibiryo? Ewe, ibiryo rwose nabicurangiye. Narabicurangiye rwose, ntabwo nabyibagirwa. Wageze mu mujyi 2018, wari uvuye he se, Tangawe? Nari mvuye mu Gakenke, mu majyaruguru y'u Rwanda. Uzi Kigali? Nzi Kigali gushaka ubuzima. Niyo ndirimbo ndayifite. Kuva iwanyu, uko mbona ukiri muto, wavuye iwanyu urwana n'iki ukiri mutoya? So nyine hari igihe ureba ibintu ukavuga ati iyi mikino ngigumyemo sha nazisanga ahantu nanjye ntazabasha kwikura, ahubwo reka nanjye ntera imbere njye kureba ahandi. Akanyoni gatakurutse ntikamenya iyo bweze. Ubu rwose nageze i Kigali, urukora ko nsigaye meze neza, eh? Imikino wari urimo ni iyihe se? Imikino wari urimo mu cyaro ni iyihe? Sha, nyine narebye mbona iwacu nta kintu nzakuraho kizamfasha, mbona nta kintu nyine nzakora nyine kizamfasha mu bushobozi bwanjye pe, mu buzima bwanjye, mu muziki wanjye. Kandi njye nkunda umuziki birenze, nk'umwanya ikintu bita umuziki répétition, nta wundi muhanzi urepeta nkanjye, kandi nta n'umuhanzi uhiga hit nkanjye. Abahanzi bose ni njye uhiga hit birenze. Mbese bigenda bite iyo myaka ishize ko ari myinshi, nka njye ni ubwa mbere nkubonye uno munsi twahuriya, bigenda bite ngo ntumenyekanize? Nyine ukuntu bigenda, so hari abantu ubundi hari icyo Imana itarakora. Imana impuza n'abantu benshi, ariko hari ikintu vini isigaye rwose, kuko kuba ngeze kuri Big Town sha, niko gutera imbere k'umuziki wanjye, wow, ku mutima Big Town. Dutanga mu rugo muri abana bangahe? Mu rugo turi abana batandatu. Batandatu. Umwana wa kangahe? Ndi umwana wa gatatu. Wa gatatu. Wavuye mu rugo ugeze mu mashuri muhe mwaka? Mu mwaka wa gatandatu. Primaire. Yes. Kuki wacikirije amasomo, Tanga? Ino anga urayakomeza? Oya, inahangaha ntabwo nyakomeza. Ubu ngubu nawe urabona ko ndi mu buzima busanzwe. Nyine ubushobozi bwabaye bukeya, bubaye bukeya njya guhiga ubuzima. Cyangwa wumvise mu star wanga ishuri? Oya, nta ishuri n'ubusitari birakorana, abantu bifatanya ukabikora, ariko Wakiga washyizemo iyo tangawizi, niba ari nk'ari tangawizi ngo tamazi. Oya, nyine ibi ngibi ntabwo wabikora wiga, ariko wanabikora no kubikuraho babyoroshye cyane. So nyine ubwo ngubwo impamvu yatumye ntiga ni ubushobozi bukeya bw'umuryango. Ariko ntabwo nabaye ikigwari, nahise nkomeza nzi Kigali. Ni Kigali ni ishuri. Kumenya isuku, kumenya kubaha abantu, nabyo ni ishuri rwose. Iwanyu nta suku yari ihari rwose, mbwije ukuri. Oya, isuku irahaba, ariko Kigali ibirenze, Kigali ibirenze rwose. Wambara umwenda rimwe ukawufura, mu gihe mu cyaro wambara ukwezi, icyumweru. Mu cyaro ugakaraba kangahe ku munsi? Mu cyaro shane nka rimwe mu byumweru 2. Ay, Kigali se kukuramo imyenda woga, uva ku kazi woga, urangiza kurya ukaraba. Yarakize kabisa none muri Kigali yarakwakije. Narakize ariko ntabwo biragenda neza cyane. Uvuka mu bana batandatu rero, uwa gatatu. Ubuzima bwo mu rugo bwari bumeze bite ku buryo uvanga ngo mfashe icyemezo cyo kuva mu rugo ndigendeye i Kigali guhiga amafaranga? So nyine ubuzima bw'urugo si bwari bumeze nabi cyane, kuko nararyaga nkaryama, ariko buriya iteka ntukarye uvuga ngo ejo nzarya, ejo nzarya, ejo nzarya. Haranira kuvuga ngo nshaka iki ngiki. Ndakihereza nta muntu ngisabye. Ngiye niyo iryo shyaka niryo ndi kurwana. 2018 kugeza isaha niryo ukirwana. Niba ukiri Rwanda rero, isubirira iwanyu kuko imyaka 4 ni myinshi, bro. Apotre yitwa Apotre Mutabazi. Apotre Mutabazi, Apotre Mutabazi, umunyarwanda mwiza, afasha abana batoya, arabakunda. Abonye tangawize kuri Big Town, Apotre Mutabazi aravuga ati: "Tangawize rwose, ukuntu uririmba ntabwo watahana icyaka." Iyo usibye n'icyaka harimo itike ukagenda neza. Apotre Mutabaze, Imana iguhe umugisha, ahavuye hasubira ayandi. Apotre Mutabazi ku mutima wa yeah. Akase, ibi nabibonye. Oya, ibi Nabibonye, nabibonye. Ibi nabibonye. Do. Apotre Mutabazi. Yabaye. Kahise. Do, do, dore, dore, dore. Big Town ni agashya. Umuntu akurikirana Big Town nta kintu yarahombye, yaracikanywe. Big Town, Apotre Mutabazi wamubonye, uzanshyira agafoto ke, man. Umuntu nkoreye bino bintu, Apotre Mutabazi sha, uzanshyira agafoto kiwe. Yababa we, ewana. Nimero yawe bakuremere kabisa. Cyokoze abanyarwanda bafite umutima mwiza babaho. Kariya kantu wavuze ngo nubwo waretse ishuri ariko urugukangarira abafite amahirwe bige, kariya kantu nagakunze, ni keza bya danger. Nubwo njyewe Mutabazi bakuremera. Abantu mukunda Apotre Mutabazi, uyu Tangawizi, ngo ni Tangawizi, Tangawizi Official, yo man, mumuremere wangu. Yes. Pasiteri ukomeye cyane, gusengera ubu ngubu aguhaye ituro. Umva rwose, so ubibona se? Ongera umuheshe umugisha nawe ku Mana rimwe gusa, tata twirangiriza ikiganiro. Musabire umugisha kabisa. Musabire umugisha. Mana nziza, Mana yacu, Mana nziza, Mana yacu, ni wowe wenyine umenya uko tubaho, ni wowe wenyine umenya uko tugenda, ni wowe wenyine umenya gufasha. Apotre Mutabazi afasha atavuga ngo babone ko mfasha, ahubwo afasha bikuye ku mutima. Mwese mwabaye nkawe mugakunda Imana, maze mwese mugahirwa mu kazi mukora, mu rugendo rwanyu. Apotre Mutabaze, nkusabiye umugisha ku Mana, ibyo unkoreye ubikubirwe karindwi. Apotre Mutabaze ndagukunze, Apotre Mutabaze ndagukunze, ugize neza ku Mana no ku muntu. Apotre Mutabaze uragahora, Apotre Mutabaze uragaha, Apotre Mutabaze hora, Apotre Mutabaze, Apotre Mutabaze, Apotre Mutabaze, Apotre Mutabaze, Apotre Mutabaze. Tangawizi, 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 urakaze cyane, brother. Nimero yawe, bwa nimero yawe kugira ngo bazakuremere. Nimero yanjye 0784736844. Ibaruye kuri Tangawizi. Nta kiruta Imana Paul. Kutayishyizeho. Tangawize Official ni izina ry'ubuhanzi, ntabwo ryajyaho. Ongera uyisibe muri rindi rimwe. 0784736844. Murakoze, barakurikiye. Ariko abantu mukurikiye Big Town TV, mubone uko Apotre Mutabazi anteye inkunga. Iyi ni inkunga ikomeye yo gukurikira Big Town TV, iyi ni inkunga ikomeye. Yewe wantu, cyo kuzi ndamukunze cyane umupasiteri. Ko wahise ubika kure se, nta kintu ngenera? Kure se, ahubwo nawe urampita iki? Nanjye ndaguhereza. Urampereza. Ntacyo, ugenda bari bakurikiye Big Town TV, mutarakora subscribe nimuyikore kugira ngo gahunda zigende neza. Tangwa, ndagushimiye cyane kandi courage kabisa, bizagenda neza. Ciao ciao za Rwanda. Rwanda kabisa.